Kuri The Ben by'umwihariko, numva nakamubwiye ngo azansaba imbabazi kuko yarankoshereje, yamfungishije ibintu mu bintu by'amaherere. N'abo umugabo azasaba imbabazi, mu butumwa bumubungerezeho. Azagusaba imbabazi n'abo umuntu w'umugabo. Azapfukama asaba imbabazi, nzamubabarira. None se Musa, byaraturutse kuki cyangwa byatewe n'iki kugira ngo bagushinje kwiba iyi telefone, mu gihe The Ben mu by'ukuri hari i Burundi yari afite aba bouncer bashinzwe umutekano we, yari ari kumwe n'umufasha we? Ubona byaraturutse kuki, ko byari bigoye byibuze no kumwegera cyangwa kumugeraho? Byaturutse kuki kugira ngo abe ari wowe bagerekaho iki cyaha? Ikintu uko mbibona, mbona harabayeho akagambane. Simbizi neza, ariko ntabwo namenya ngo byaturutse ku 100%. Gusa icyo mpamya cyo ni uko gusa ababipanze hari harimo ibintu bimeze nk'akagambane, kuko nta bimenyetso bizima byari bihari. Sinumva nta kintu bashingiragaho bankeka. Yego, none murahura mugaciringa kandi mwari mufitanye urubanza, Umusa? Ese siko showbiz yacu imeze? Umuntu arenzaho nyine. Biriya byari ukurenzaho. Arimo nambeshya ko azakuramo ikirego, ariko ntiyabikoze. Nari mbizi, nari tayari kuburana. Yari yakwijeje ko azakuraho ikirego? Yambwiye ngo azagikuramo, ariko arambeshya nyine. Ubutumwa nabagenera ntago ari ubundi, ni ukubabwira ko bakwiye kwirinda kujya bagirana kugambanirana cyangwa amashyari, ndetse no gusenyera umugozi umwe, ko dukeneye kugera kure kandi tuzahagera ariko dushyize hamwe. So, kuba rero wasebye undi kugira ngo wowe wake, ntabwo ntekereza ko ari igitekerezo cyiza. So, rero nagira ngo mbakonseye ko twagakwiye gukorera hamwe no kwirinda nyine ibintu bimeze nko kugambanirana. Nitwa Iva Eritiye nk'uko bisanzwe. Inkuru nkuzaniye ni imwe mu nkuru ziri gutrendinga zigezweho muri aka kanya. Nk'uko uri kubibona nyine ni trending news, amakuru aba agezweho. Inkuru igezweho aka kanya, nta minota mikeya ishize rwose, ni umuhanzi The Ben arahiye. Umuhanzi The Ben amaze gushya. Nimvuga gushya ariko ntimwumve gushya byo kugurumana n'umuriro, ni za slang nyine, nk'uko bigezweho mu mvugo z'abasore cyangwa urubyiruko rw'iki gihe. Umuhanzi The Ben amaze gushya, atsinzwe urubanza, telefone ye ya miliyoni 5 nk'uko bavugaga ubu ikaba iragiye burundu. Kuri uyu wa gatatu nibwo hasomwe urubanza umuhanzi The Ben yaregagamo umusore witwa Ndagijimana Eric cyangwa X Dealer. Uyu nguyu azwi cyane nka X Dealer, niko ka AKA ke. Rero uyu munsi nibwo uru rubanza rwashyizweho akadomo mu minota mike yishize rwose ku rukiko rwa hariya i Nyarugenge. Nibwo uru rubanza rumaze gusomwa, rwanzurwa, abacamanza cyangwa inteko yanzura ko Eric cyangwa X Dealer abaye umwere, agizwe umwere kuri iki cyaha yarakurikiranyweho cyo kwiba telefone y'umuhanzi The Ben. Ibi ngibi ni imwe mu nkuru zagarutsweho cyane cyane mu bitangazamakuru, byaba hano mu Rwanda ndetse no mu karere. Ubwo ndavuga cyane cyane i Burundi, kuko niho iyi saga yabereye. Murabyibuka ko mu mpera z'umwaka ushize w'2023 aribwo The Ben yakoreye igitaramo hariya mu mujyi wa Bujumbura, ari naho haturutse iyi saga yo kuvuga ko yibwe telefone, yari telefone yo mu bwoko bwa iPhone. We nyuma byaje gutangazwa ko ifite agaciro ka miliyoni 5. Yari yihagazeho telefone ya miliyoni 5, ni hatari. Yes, ubwo abatunze za iPhone cyangwa abamenyereye ibintu bijyanye n'ikoranabuhanga, ubwo mwaza kutubwira ubwoko bwa telefone ishobora kuba yagura ayo mafaranga, kuko njye mperuka amakuru mperuka nuko iPhone yari igezweho, emi yari iPhone igezweho si 14, 14, 14 mperuka iri mu 2500 by'idolari gutyo. Yes, ubwo 2500 by'idolari dushyize mu manyarwanda ni nka miliyoni 3 zirengaho utuntu dukeya. Cyangwa zituzura, ariko ziruzura ibyo ari byo byose, kubera ko 2000 ni 2,600,000. Ubwo washyiraho icyo gice nacyo 500,000, ubwo biri muri magana angahe? Ni miliyoni 3 cyangwa ziburaho utuntu dukeya gutyo. Niyo telefone igezweho kuri iPhone, kandi ndatekereza ko iPhone ariyo telefone ihenze kurusha izindi zose. None iya The Ben yo yabarirwaga agaciro ka miliyoni 5 z'amafaranga y'u Rwanda, ariko birangiye umuhungu ahomyeho. Nagakira umuhungu, nari nteye ibuye ku karere. Nari nteye ibuye karere, yabaye umuntu w'umugabo, Mugisha Benjamin. Ariko da, ubundi hari akabebe yarerekanye. Oya, ntago arerekana akabebe, ariko nyine wenda twaba turetse kumwita papa, ariko akitwa umugabo. Ariko buriya kari mu nzira ya papa. Ugire udufoto ubona hari akantu karimo. Aha mbabariye, ibyo tuzabigarukaho ubutaha ahubwo. Kubariza ba The Ben na Pamela igihe bafite gahunda yo kubyara. Ahubwo reka tuhite twivugishiriza uyu ex dealer. Ntabwo byadukundiye ko tugera ku rukiko, kuko na cyane ko murabizi ko kugira ngo ujye gukavaringa ku rukiko bigusaba kuba waranditse ibaruwa usaba uburenganzira, ubimenyesha. Ibyo rero ntabwo byashoboye kudukundira bitewe n'uko amakuru y'uko urubanza ruri buze gusomwa twayamenye ku mugoroba, ariko ku murongo kuri telefone turaza kwakira. Reka tuvugishe ex dealer. Ex dealer, reka tuvugishe uyu ex dealer atubwire uko byagenze, dore ko ari kuyivugiraho, numva ari kuyivugiraho uko yakiriye imikirize ye. Ariko of course umuntu wafunzwe akajya n'imageragere, Byose yari afite ubwoba yuko bamusubizamo. Ibyo ari byo byose ubwoba ntibwabura, ariko nanone icyizere nacyo nticyabura. Ex dealer aracyari kuyivugiraho. Birumvikana, urumva iyo umuntu yagizwe umwere aba ari kwakira amatelefone, ama congratulation menshi n'iki n'iki. Ubwo turaza kongera mu kanya nibidukundira, ntacyo turamuvugisha atubwire uko yiyumva n'uko uru rubanza rwagenze. Hanyuma rero hagati aho twababwiraga ko iki kibazo cyatangiriye i Burundi, mu mujyi wa Bujumbura, aho Ben yari agiye gukorera igitaramo ku itariki ya 1 Ukwakira mu mpera z'umwaka ushize. Nyuma y'icyo gitaramo rero nibwo haje kwaduka inkuru y'uko telefone ya Ben yibwe. Telefone imaze kwibwa bayishinja uyu mutipe ari we ex dealer. Ku murongo wa telefone, ndabona ku murongo wa telefone dealer tumubonye. Ex dealer, waramutse ute? Umeze ute? Meze neza, Eritien. Umeze neza? Ndashima Uwiteka kabisa. Ewana, félicitations wana. Asanteni sana. Ewana, ubu uri kwiyumva gute, dealer? Ndiyumva neza, ndi gushimira Imana kabisa, nta mahoro masa. Ni amahoro masa. Nta bwoba wari ufite uyu munsi bw'uko bashobora kugusubiza imageragere? Oya, ubwoba ntabwo, kuko nari nizeye ko ubutabera bwacu butajya bubera nyine, kandi noneho n'ibyo bavugaga nzi ibimenyetso ntabwo byari bihagije, narabibonaga. Ubundi dealer, Ego. ubona wowe byaraturutse ku ki cyangwa byatewe n'iki kugira ngo bagushinje kwiba iyi telefone, mu gihe The Ben mu by'ukuri hari i Burundi yari afite aba bouncer bashinzwe umutekano we, yari ari kumwe n'umufasha we? Ubona byaraturutse ku ki, ko byari bigoye byibuze no kumwegera cyangwa kumugeraho? Byaturutse ku ki kugira ngo abe ari wowe bagerekaho iki cyaha? Ikintu uko mbibona, mbona harabayeho akagambane. Simbizi neza, ariko ntabwo namenya ngo byaturutse ku 100%. Gusa icyo mpamya cyo ni uko gusa ababipanze hari harimo ibintu bimeze nk'akagambane, kuko nta bimenyetso bizima byari bihari. Sinumva nta kintu bashingiragaho bankeka. None birangiye ko kubaye umwere. 100% nk'ifu y'igitaramo. Hanyuma mbere y'uko ariko uru rubanza rurangira, mu minsi yashize hari amashusho yawe yagiye hanze uri kumwe na The Ben ubwo yari ari mu birori byo gusinya amasezerano mashya. Ubu mu by'ukuri mwaburanaga kandi muri munaciringa? Ntabwo numvise neza, wasubiramo ikibazo? Nari nkubajije mbere y'uko basoma uru rubanza, hari ifoto yawe yagaragaye uri kumwe na The Ben, sinzi ahantu hari habaye ibirori, uramusuhuza, bigaragara ko Ibintu byo muri muziranye. Hari contrat yari yagiye gusinya muri Serena, ni video twarahuye turasuhuzanya. Yego, none murahura mugachillinga kandi mwari mufitanye urubanza umusa? Ese siko showbiz yacu imeze? Umuntu arenzaho nyine. Biriya byari ukurenzaho. Arimo anambeshya ko azakuramo ikirego, ariko ntiyabikoze. Nari mbizi, nari mbizi tayari kuburana. Yari yakwijeje ko azakuraho ikirego? Yambwiye ngo azagikuramo, ariko arambeshya nyine. Hanyuma niwe mwaburanaga cyangwa hazaga abari bamuhagarariye? Ku kirego handitseho ko ari we twaburanaga nyine. Benjamin Mugisha. Hanyuma ni ubuhe butumwa waha yaba abahanzi cyangwa abakorana na The Ben baba bamuri hafi buri munsi, ndetse n'abanyamakuru cyangwa n'abandi bantu baba kuri iyi mihanda muri rusange? Ni ubuhe butumwa wabagenera? Ubutumwa nabagenera ntago ari ubundi, ni ukubabwira ko bakwiye kwirinda kujya bagirana kugambanirana cyangwa amashyari, ndetse no gusenyera umugozi umwe, ko dukeneye kugera kure kandi tuzahagera ariko dushyize hamwe. So, kuba rero wasebye undi kugira ngo wowe wake, ntabwo ntekereza ko ari igitekerezo cyiza. So, rero nagira ngo mbakonseye ko twagakwiye gukorera hamwe no kwirinda nyine ibintu bimeze nko kugambanirana. Kuri The Ben by'umwihariko, numva nakamubwiye ngo azansaba imbabazi kuko yarankoshereje, yapfungishije ibintu mu bintu by'amaherere. N'abo umugabo azasaba imbabazi, mu butumwa bumubungerezeho. Azagusaba imbabazi n'abo umuntu w'umugabo. Azapfukama asaba imbabazi, nzamubabarira. None se musa, ubundi akantu ka nyuma dusorezaho, buriya telefone buriya ubu mu by'ukuri yaribwe cyangwa hari ukundi kuntu byaba yararengeye, ntiwamenya ahantu yarengeye? Byagenze gute ubundi? Ntacyo mbiziho. Kuba ishobora kuba yaribwe cyangwa ikaba ataribwe, byose birashoboka. Ibaye yaranibwe, ariko ntekereza ko itari bubure. Numva ko iyo yaba yaribwe yari kuboneka, kuko iPhone ni igira ubwirinzi, irabigiramo GPS, biroroshye kuba wayibona. Rero kuba itarabonetse, ntekereza ko ubwo nyine natekereje byinshi tu, cyane ko hari n'abatangabuhamya bari bafite babeshya, bahimba ubuhamya. Umutangabuhamya wabeshye ngo natumwe ngo na Coach Gael ngo aduhe miliyoni 5, witwa Musinga. So nyibona ibyo rero, nabonye ko n'ibindi byose bishobora kuba ari ibihimbano, simbizi. Gusa icyiza nishimira ni uko nyine ubutabera bw'u Rwanda bwatanze umucyo, bukagaragaza ko narenganye nyine, ntacyo nigeze ntwara. Yes, Dira, urakoze cyane. Urakoze namwe, Ritsie. Yes, mwabyumvise rero, uwo bamwita Ndagijimana Eric aka X Dira, wari ukurikiranyweho kwiba telefone ya Ben. Mu by'ukuri warakubwira ati iyo iza kuba yaribwe n'imbaraga zashyizweho mu kuyishakisha, ntabwo yari kubura, na cyane ko twese tubizi, telefone ya iPhone kuyiba, keretse uyikuye mu gihugu kimwe ukayijyana mu kindi, ariko kuyiba ukayigumisha mu gihugu nta kintu ikumarira, nta kintu na kimwe yakumarira. Ibyo ni ibintu tuzi. Rero X-Dira arakubwira ati rwose ibaye yaribwe yari kuba yarabonetse, ariko kuko urubanza urukiko hari ukuntu rwabikemuye, ibimenyetso bakabibura, bazanye abatangabuhamya b'ibihimbano n'ibiki n'ibiki. Ngira ngo namwe muri bakuru mwabyiyumviye, yavugaga Ikinyarwanda. Niko bimeze, niko byagenze. Ahubwo reka twigarukire kuri aka kantu. The Ben ni umuhanzi mukuru, mu by'ukuri ni umuhanzi mukuru muri uyu muzika wa hano mu Rwanda, si no mu Rwanda gusa, no mu karere amaze kuhagira izina rikomeye. Ese koko byari bikwiye ko bigenda gutya? Guhimbira umuntu ikosa, guhimbira umuntu icyaha kugira ngo ukomeze uvugwe? Kuko mu by'ukuri, mu bigaragara, nimba uyu musore yaragizwe umwere, ni ikigaragaza ko byari agatwiko. Ubu concert yakoze ntabwo byari bihagije ko. Ko inkuru zavuyemo ntabwo zari zihagije, ku buryo yumvaga ko agomba no kurenzaho n'ibindi bijyanye no gutwika kugira ngo akomeze avugwe, akomeze yandikwe mu bitangazamakuru. Kuko nimba mubyibuka neza, nyuma y'iki gitaramo cya Ben byafashe hafi andi mezi 2 inkuru za telefone zigarukwaho, zigarukwaho, zigenda zigarukwaho. None ku muhanzi nka Ben, udutwiko nk'utu twari dukwiye kwera? Agatwiko nk'aka kuri muhanzi nka Ben ndumva bidakwiye. Exidira nawe aravuga ati: "Naba umuntu w'umugabo azansaba imbabazi." Ese koko akwiye gusaba imbabazi? Ariko nanone nasaba imbabazi araba yikiranuye na Exidira. Zihererana Exidira amubwira ati: "Bro, sorry." Amubwira ati: "Sorry." Namwihererana akamusaba imbabazi se, ubwo ntazaba yemeye icyaha ako n'ubundi? Uwo bagishinjaga kitamuhama. Ubwo uwo bagishinjaga kitamuhama, of course Ben na team ye nibo bafite amakosa kuri ibi bintu. Ese koko The Ben phone yarabuze, ahubwo we? Ahubwo ubwo ikibazo dusigaranye ni iki ngiki: iyi telefone koko yarabuze cyangwa? Namwe muri bakuru, muze gushyiramo inyurabwenge, mutubwire aho hasi muri comment. Mwe muri kumva iyi telefone yarabuze cyangwa ni udutwiko tu? Kuko ibi bintu bimaze gufata indi ntera mu bahanzi nyarwanda, si n'abahanzi gusa, n'abasitari bagiye batandukanye hano mu Rwanda, bakumva ko kugira ngo bagire inkuru cyangwa kugira ngo bavugwe bisaba ko babeshya, bisaba ko bahimba ibintu by'ibinyoma bitabaho. Kandi mu by'ukuri aba bantu muba muri guhimbira n'aba bantu muba muri kubeshya, aribo bafana banyu, ni bakuru bazi ubwenge. Umunsi ku munsi bizajya bigenda bigaragara ko ibintu muba murimo muba muri kubeshya, hanyuma babatakariza icyizere hahandi muzisanga batagihari, kandi mu by'ukuri ari mwebwe biturutseho. So abahanzi n'abandi basitari, mwakoze ibyo twabakundiye, ko n'ubundi tutabakunze mutubeshya, mugakomeza mukabaho nk'uko byari bisanzwe, ahubwo mugakora cyane, product zanyu zikaba arizo zibajajinga. So ngayo nguko, mwabyumvise uko byagenze. Katuvuge ngo congratulation kuri Exdira, kandi wihangane kuba barakubeshyeye ukajya n'imageragere. Akuze umuntu ukubeshyera ukajya imageragere, mon frère, bakakogosha abantu, ukambara iriya myenda kandi ari ikinyoma. Ariko abantu nta n'umutima bagira. Abantu, ibaze kuba wicaye hariya ukaba uzi ko wabeshyeye umuntu bya nyabyo, ukumva ngo ari imageragere, agejejwe imageragere, kandi ubizi neza ko wabeshye. Ha, ni hatari, ni hatari, ntabwo byoroshye. Ngayo nguko, yari inkuru igezweho kuri uyu munsi. Keep in touch.